Halo nshuti zanjye, reka mbarangire ikinyobwa cyiza cyane gifitiye imibiri yacu akamaro ku rwego rwo hejuru, kigizwe na mudarasini ariyo cinnamon, turmeric, tangawizi, ibitunguru bibisi, iby'umutuku cyangwa iby'umweru, ibyo wabona hafi byose nta kibazo bikora umuti. Ubiteka akanya gato ukayungurura, ukongeramo indimu, ukongeramo ubuki. Ahasigaye rero iki ni ikinyobwa cyongerera umubiri ubudahangarwa ku gipimo cyo hejuru, kikabasha gusohora ibinure bibi mu mubiri, kikaringaniza isukari mu maraso n'izindi ndwara nyinshi cyane uzabona igihe uzatangira gukoresha uyu muti. Ariko by'akarusho, uyu ni umuti ufasha imyanya y'ibanga gukora neza cyane, ikayirinda kurwara indwara zitandukanye, ndetse ukayongerera imbaraga zo gukora neza no kunoza neza igikorwa cy'abashakanye, cyane ku bagabo n'abagore. Rero njyewe iyo nawufashe nirirwa nimereye neza, gahunda zanjye zikagenda neza. Nk'aha nari ngiye kwakira inshuti yanjye yari yaje mu Rwanda, numva ameze neza. Namwe rero amahirwe masa kuri uyu muti.